Turigikondo iki ni ikiganiro cyitwa twiyubakire muri rusange se twubaka dute tubigenza dute step ya mbere duheraho ya kabiri ya gatatu niba ari na step 20 zose tugomba kuzigira muri iki kiganiro uyu munsi turaza kwiga uburyo twubaka muri rusange n'urabona ko kuva hano kugeza ku byo namba ya hangaha nibinyemerera kwinjira muri chantier ese hakoreshwa hate hakora hate niki tubanza ese icyo tubanza cyo gikorwa gite uyu munsi nuza kudukurikiriraza kumenya amasomo menshi cyane agiye atandukanye yo kumenya uburyo buri kimwe cyose muri rusange ushobora kuba wagikora ndetse niba kiri no gukorwa atari wori kugikora ariko ubuzi ngo inzira binyuramo ni iyingi utabanjije kubaza uwo ngo uri kukigukorera muri rusange uyu munsi rero tugiye kuganira n'abubatsi bari ahangaha muri rusange kuri iyi chantier urwego rwo kugira ngo tumenye izo nzira zose kuko njyewe ndi umunyamakuru uko mugiye kubyiga nanjye niko nanjye ngiye kubyiga hanyuma rero mureke dufata akanya iminota itari myinshi cyane mufata amakayi ndetse n'amakaramu twige uburyo tugomba kuba twavanga muri rusange ibikoresho tugomba gukoresha kuri chantier yacu murakaza neza nanone kuri chantier ubu none tugiye kwiga uburyo baponda sima uburyo bayivanga step ya mbere kugeza kuri step ya 10 cyangwa ni ya 20 step yose biri buze gutwara turaza kuba tuzireba muri rusange ubu none aha ndi kumwe n'umuponda impuzamahanga agiye kubanza twibwire muri rusange mu rwego rwo kugira ngo atwigishe ariko tunamuzi neza amazina urakaza neza murakoze amazina yange ni Atom Job aba narindi hano n'umuntu ugiye guponda sima iyo tugiye gukoresha twubaka hari hejuru hanyuma job iyi sima ugiye guponda muri rusange tugiye kwiponda dute kubera icyo ari bwo buryo twahisemo muri rusange impamvu sima hari hejuru turi gukoresha bari gukora dare bari kuyitera igipande ariko tugiye guponda sima yo kugira batere igipande kandi sima inogeye abafundi bari bushobore gukoresha neza yego hanyuma uriteguye kutwigisha kugira ngo tubyumve neza nanjye ngiye gufata amasomo nta kibazo twatangira ubu ngo ako gize nawe nkenera ukeneye ko nanjye nakora kugitibize kumbwira nta kibazo nta kibazo nukenera ko nsunika ingorofani umbwira uti sunika twese turi mu kazi hanyuma tugiye guhera ku kirero ubu ngubu tugiye kubanza dupime umucanga ingorofani ebyiri ziri buvangwe n'umufuka umwe wa sima ubwo ngiye kubanza mpima izo ngorofani ebyiri ariko se ubundi mbere y'uko tuvuga ku ngorofani ndamutse ntafite ingorofani njye mfite nk'igitiyo gusa ingorofani ijyamo ibitiyo bingahe harya ingorofani ijyamo ibitiyo bitarengeje 30 birenze ubwo byaba nka 35 ariko ni 30 bivuze yuko rero njye ndamutse ntafite ingorofani muri rusange nshobora gupima ibyo bitiyo ubundi nkaba mvuga ngo ingorofani ubu ngo biruzuye neza dutangira akazi twatangira nanjye nshaka igitiyo se ngufashe tushyiremo vuba vuba ku buryo turaza kugeza bakiri kare nta kibazo reka nanjye ndambike hasi nze dukoresha bona none rufu ibintu uko bigorara mu mugongo wacitse ibingorofani byiru urazimara nugera aho wumva ushaka ko ngukururira umbwire dukurure amahina ari umenye iyi ni ingorofani ya mbere rero tuze tugire n'iya kabiri kandi dukore n'iya kabiri none se ndi kumwe naho neza ra kandi turayishyiramo amazi twamaze kuyivanga tubona ko byavanye menya utuse ko byanoze urabibona nyine umucanga uhita uhindura ibara ugashaka gufata ibara rya sima bivuze ko umucanga uganza sima oya biterwa n'uburyo wayivanze tuvange nta kibazo urayivanga rwose njye ngukurikira cyo ndi gukora icyo bita gusokoza buriya uri gusokoza imicanga na sima byo barabisokoza sokoza sokoza hari n'ibinoga no twavanye iminjwi iri zose ziraba zavuye bashize sasa twayi guhindura si byo bita guhindura se kundo zina cyangwa na rimba byo byoroshya akazi nta muntu tumufitiririmbo amiriye umuhungu we nawe iri ni ibyereka ndi kuvangiramo
Byatunganye ngo nyivanze kabiri uko nako yabaye neza ariko umuntu abonye itabaye neza ivanga na gatatu ako mbwira iyo turimo turaponda tugereranyije sima y'inyarwanda na sima zikubuka hanze y'igihugu yihorohera mu guponda y'inyarwanda iroroha cyane kubera iki kubera ko iba yarakozwe mu nganda nyine ugasanga ari ibintu amadmixtures baba barashyizemo igatuma yo itworohera cyane bivuze yuko sima y'inyarwanda niyo nziza cyane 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 nk'iyo turimo kuruka niyo nziza rero iki gihe gukurikiraho tugiye kubigenza dute rero ubu ngubu tugiye gukora icyo bita gusatura ariko ubu ndaba mponze nkeya kugira ngo itaza kumira hano wenda abafundi babaye bayitindanye iyo twaboherereje tukaza kongera gukunda iyindi mu kanya ariko hari ivanze cyangwa uhe umwanya usature neza Ubuye tujye gusatura sarajyamo amazi angana iki? Yese. Iyi nta nubwo yarenze ijerekani aha. Ntabwo rero injerekani niba ari imwe burajya kuyizanira. Nanyuze ngo nabirinze kugutwaza ubwo ari imwe. Imwe nyine ntabwo. Kandi imwe rero ntabwo yafatanya n'abantu bakeka niba ufite akacyenze akacyenze. Akenze nako. Niba ari injerekani imwe nta cyo burayizanira. Ponda ubu ngubu? Aya ni make. Igihe yaba make barababazanye. Dukoresha aya ngaya ku mugani wawe tubanze turebe ikivamo dukoresha aya urasuka rero ukabanza ukayashyiramo neza gusa ntabwo yagucikara ntabwo yagucika ushobora kuncika par accident ariko yagucitse nyine umugozi arakwirukana bimwe mu byo mugomba kwirinda abantu muponda harimo no kwirinda ko amazi yagucika kihagiye atara na sima ngo ni igihombo uteje bose baba yarabaze ko azakorwa na sima imifuka iyi ugasanga umuciye imibare yego di nze ngushyirireho neza kavanga neza umenye ute se ko byanuze umenye ute ko byanuze nawe uhita ubiboneye usanzwe ubikora uhita umenya ko yanuze urumva uri kunkubitira mu gakuba kuko njye ntasanzwe mbizi yanoze nyine n'ubundi uri kubona ko bose harimo amazi nta micanga igiye gusa
cyangwa iva itavanze neza nka kuri. Ndumva buri muntu wese yitabibona. Hanyuma se usibye iyi sima duponda muri rusange tugiye gukoresha kuri dare. Iyo mugiye guponda indi ikora handi haba mu bishahuro cyangwa se gukora no mu mafondasiyo mu ponda mute. Hari ibipimo bagenderaho nko muri fondasiyo cyangwa mu matafari ushobora gukoresha rimwe kuri gatandatu. Buri imwe kuri gatandatu wari umufuka umwe mu ngorofani eshatu z'umucanga. Nko kubera iki se mu bigenza mutyo? Ni ukugira nyine sima byorohe kuyikoresha kandi ibintu vuba nayo ibikomeza ibintu. Ntabwo washyiraho sima yatemye wakereka y'ibuye rikahita rinyerera. Narimara nayivanga neza byakomereka nkureke noneho ukavange neza kugira ngo abantu baze. Ariko ubwo tukiri kuvuga kuri za sima z'inyarwanda wari uri kumbwira uburyo arizo ziborohereza mu kazi ndetse zikanatuma muri rusange muponda neza kandi mukaba mwanubaka n'ibikomeye. Izi sima kuki akenshi tudakunda kuzisanga ku mashansiye menshi biterwa n'iki? Biterwa n'uwaho yakoresheje iyo abashaka ariko nizo zoroshye ni nazo nziza kugeza kuri ubu ngubu wabwira buri muntu wese. Ni hano naha tugiye. Naha ngaha tugiye n'uyu nguyu tugiye guhereza. Hanyuma se muraho neza mufundi? Nanjye ndaho. Twe turimo turavugana n'uyu muhungu ku bijyanye na sima. Turimo turagereranya sima mpuzamahanga na sima zikorerwa hano iwacu mu Rwanda. Uzigereranya ute wowe? Reka reka nzamuke tuganire twegeranye. Kigikwa se ntabwo kitugusha turi babiri. Kirakomeye. Dorera ntera. Bino by'amapantaro byateye. Yoroshye. Nganzamura nanjye. Reka twese turi kwishansiye. Noneho wambwira. Twe turimo turavuga ku bijyanye na sima nyarwanda cyane cyane zirimo zasimirwa ko nizo zimenyerewe cyane tugashyiraho n'izi sima mpuzamahanga. Wowe uzigereranya ute urimo uratera aha ngaha? Iyikorohera ni iyihe? Inyorohera ni sima nyarwanda. Niyikorohera? Ikorohera gute? Urabona iyi ivanze inyarwanda niyo ikunze kuba ni nziza. Niyo ikunda kuba ari nziza. Hanyuma se abantu muri rusange bo wabagira inama yo gukoresha iyi si inyarwanda? Twakoresha sima nyarwanda tugateza ibyacu imbere. Ngaho reka ducapire ataza kutwirukana akazi. Akazi karyoshye. Taza kuba uri kunywa agatabi sha. Bajya bambwira ngo nta kazi katanywa itabi. Capira. Itabi wa. Reka ducapire ubundi ibintu bigende neza. Nanjye ibintu wabinyigisha mubona ari byiza. Aho kubikora unezerewe. Uzi ukuntu bingaburira ngo bameze neza. Capira none ahubwo. Ubundi mu kanya baze no kudemba twitahe. Amahinga. Irataruka. Iri kwiba kare kwa yangi baya kuryoheye cyane. Ariko ukuntu na bose amemba kare yo ari semerwa na koresheje do. Yamaye ntabwo bihanu. Yamaye. Ni kira sko kumuga ni bifata. Ubu mukanya raza bembe distahe. Nawe umwana n'umwo. Umwana n'umugore barigere bameze neza mbikesha semerwa. Urabafite se? Ndabafite.
Ariko ari ibintu bajya bavuga ku bafundi. Iyo muvuye mu kazi muca n'ahandi atari kwa madamu. Aya, bagaca ku bandi badamu bateye ku ruhande. Nta gari twese. Eh, oya. Nta gari twese kabisa. Eh. Eh, harimo ababikora. Eh. Ari n'abatabikora. Aba bavuga ko ngo biterwa n'akazi ngo iyo ngo ugiye mu kazi kanyu ngo gatera. Ugutuma ushaka guca ahandi cyane. Aya, oya. Kandi umva bavuga. Aya. Bira no bushake bw'umuntu. Eh. Uko nyine n'abandi bajya abantu n'abamotari n'iyo kamera yabo. Eh. Natwe si twese. N'abakanishi. Eh. Wana bashoferi. N'abashoferi. Ah. Yego, ngareka tukurekere ukomeza akazi kumeza wacapire kugira ngo. Yes, sawa murakoze cyane. Akazi kaze kuba karangira mu kanje bana yaguhembe yose. Eh, sawa murakoze cyane. Uyubakire naribi. Ago na bikoro. Ata nago na bikoro. Mpande mu maso kose. Natwara mu moto kase mu maso. Ibintu byari biryoshye. Nanjye uyu munsi nafashe akanya ko kwiga, mfata akanya ko gutembera muri rusange, mbonye ko ibintu bitari bikomeye cyane, ariko bisaba nanone kwicara ukabyicara ukabihereza umwanya wabyo, hanyuma ukamenya uburyo bikorwa muri rusange. Twize uburyo baponda sima, hanyuma ariko uyu munsi twabonye n'isomo ryiza rivuga ko ibyiza ari iby'iwacu. Sima nyarwanda yitwa simerwa, twaje gusanga ariyo sima nziza cyane buri muntu wese ashobora kuba yakizera. Hanyuma ku bantu mwese mwifuza kubaka, ku bantu mwese muri rusange mwifuza kuba mwagira ibikorwa bitangira mutangira muri rusange ku mashanti yanyu, ushobora kuba mwavugisha abantu muri simerwa bakabahereza sima. Bano bafite sima nyinshi cyane, harimo n'inshyashya bamaze kuba babazanira, izo zose muze kubegera, hanyuma gahunda zose zigende neza cyane. Ibisobanuro byinshi mu byo nahawe n'abafundi ndetse n'aba yede bari bari hariya, nkuko bakunda kubikoresha mu Kinyarwanda, ariko ni Ede Maso muri rusange bari bahari, ndetse n'umuhungu adufashe ari aguponda. Mwabibonye ko icyo bahurizagaho bose nuko sima nyarwanda iri mu nziza. Bimwe mu byo bambwiye mutigeze mubona kuri kamera nuko sima nyarwanda ikizi ifite nuko yumitinze, ariko yuma icyo uyubakishije gikomeye byo ku rwego rw'ejuru. Kuko rumwe mu rugero bampaye bambwiye ko uzarebe niyo mwamaze gukora amatafari cyane cyane aya ya mablock sima, igituma baminjira ha amazi babirinda ko yakuma vuba vuba, kuko icyumye vuba kinavunguka vuba vuba. Ayo niyo masomo twungutse uyu munsi. Hanyuma nawe niba wifuza kubana natwe sufishe nka ufite nka chantier wifuza ko tuzagusura ukagira amasomo genera abakunzi ba BTN TV, ni umwanya wawe muri rusange. Hamagare kuri izo nimero uri kubona, ubundi tujye tubikora neza cyane. Mugire ibihe byiza cyane, komeze munogerwe na gahunda ndetse n'ibiganiro bya BTN TV. Bye bye. Kanshimire cyane Remi, ndetse nanashimire muri rusange abagize icyo bakora bose kugira ngo ikiganiro kibagereho. Nshimire cyane abadutije kuri chantier muri rusange, ndetse nabo baduhaye bose kugira ngo dukore akazi kacu neza. Mugire ibihe byiza cyane.